uzi kuba warabanye n'umudamu wawe cyangwa n'umugabo wawe murya ubusa mu bukene mwageraho muri kurya mugatandukana mutuye mu magiri abantu mutuye mu nzu y'ibyumba bibiri wowe mubyeyi unkurikiye nawe mugabo unkurikiye reka ngusaba ikintu kimwe uzajya wibuka uburyo wababaranye n'umudamu wawe uzajya wibuka uburyo inzara yabariye wowe n'umudamu wawe noneho ubizane ubisanishe n'uburyo uri gufata agacupa igihe uri kurya ukumva ubwonko bugenze neza. ikiganiro none ni the brainstorming turimo n'umutumirwa wacu rwose amubwira akantu keza gatubyetse gati buryo ujya mu gitoki ujya mu rutoki ujya gushaka igitoki kiryoshye uriya n'abajya muri Afurika abonye hano ibitoki ntabwo biryoshye kabaruka ujya gushaka igitoki kiryoshye muri Afurika ndetse muri Aziya n'ahandi. Ejo bushize twaraganiriye ariko ngusigira umukoro ukomeye nkubwira twongera kuganira byanze bikunze nzakubaza kubera iki community yacu tumaze imyaka hari amaze imyaka 10 hano hari amaze nibwo community bavuga bavuga ururimi rw'ikinyarwanda hari amaze imyaka 10 hano hari amaze imyaka 20 hari amaze imyaka 30 kuki kugeza kuri uyu munota manza 30 wenda ndexagere cyane kugeza ku myaka 20 kuki kugeza muri uyu munota tudafite umuryango uri kumwe ushyira hamwe ndetse ngo tugire n'ihuriro rimwe none nka rimwe mu mwaka dore tugiye gusoza umwaka yibuze nka rimwe mu mwaka abayobozi hatorwa umuyobozi wa community yacu umwe muri Amerika abe afite azi ingamba ngenderwaho turamufite by the way binuza Emile Nsengiyumva ariko kuki tudashyira hamwe ngo amakomite yose yumvananemo nako imasiri abakomite zituye muri siri imwe ziyumvananemo noneho karimwe mu mwaka byibuze katwe kujya rimwe kabiri mu mwaka rimwe mu mwaka bweti tugiye gukodesha igisale ni nahangaha urunho abakomite abakomari bose bavuga ururimi rw'ikinyarwanda duhurire hamwe dusabane twishime twibukiranye uburyo twanyereraga kera imasisi twanyereraga mu bunyereri nta n'inkweto wambaye twibukiranye ukuntu twaryaga amateke wajyaga gukura amateke ugasanga ikinyogote kiri mu mateke yawe cyari cyatangiye kuyarandagura twibukiranye uburyo umuntu yakamaga bajyaga munsi y'inka agakama twibukiranye uburyo twagabiranaga inka twibukiranye uburyo umuntu yavaga imangeri agataha kuri Goma twibukiranye ibintu nk'ibyo ngibyo twibukiranye ibya kera ndetse n'abana bato bamenye ko abakuze hari ubuzima banyuzemo kugira ngo babageze ahangaha kubera iki iyo gahunda ntayo ari kugira ngo bibuze rimwe mu mwaka tujye dukura nka community noneho urubyiruko rwigire ku bakuze batanga ibitaramo batanga ibiganiro no kubera hari impamvu wenda ndibuze gutanga zigera nko kuri 3 cyangwa 4 ubyukuri impamvu ya mbere ni impamvu y'imiterere mishyashya ni impamvu y'imiterere mishyashya y'aho abantu bageze mu buhe buryo mu by'ukuri abantu bagera hano muri kino gihugu cya Amerika noneho bahagera ugasanga akenshi cyane imiterere n'ubuzima bwaho bisa naho bibabereye ingorabahizi cyane noneho buri wese akikorera ku giti cye arwana n'ibibazo kugira ngo abikemure ugasanga rero aho ngaho kugira ngo abe charge cyangwa se yiyongere indi mitwaro ugasanga ni ikibazo kuri we. Kabiri ni ukuba abantu
baracitse intege zo kumva ko bakwishyira hamwe, kuko abenshi hari ibibazo byagiye bivuka byo kutabwizanya ukuri ku kintu kigiye gukora, noneho n'igikozwe ntihaze n'ubunyangamugayo, kubera ko aho ujisha igisabo ntabwo ujya uhatera ibuye. Akenshi cyane ibintu bihuza abantu ni umutungo. Igihe cyose rero abantu bazaba badafite ikintu kibahuza, nta kintu kizigera gishoboka kugira ngo abo bantu bahure. Gatatu, nuko hari imyumvire n'imitekerereze isa naho izamo kumva ko abantu ku rwego rumwe bishoboye. Akavuga ati rero ngewe ibingibi ntabwo nabijyamo kuko hari aho maze kugera. Kandi mu by'ukuri nushaka kwihuta uzagende wenyine, ariko nushaka kugera iyo ujya uzajyane n'abandi. Uko byagenda kose imibereho waba ubayemo, uko waba umeze kose, still uzakenera abandi bantu. Ni ingenzi rero kumva ko nta kintu na kimwe cyatuma abantu batishyira hamwe, ariko nanone wajya gukurikirana ugasanga harimo no kwibona, kwishyira hejuru. Abantu ntibumve ko niba umuntu ababwiye ngo mukore iki, ntihazemo ibintu byo kwiremereza, ahubwo hagakwiye kujya habamo kuba flexible cyangwa kwiyoroshya, kuko iyo ibintu byose hatabayemo kwiyoroshya nta kintu gishobora kugerwaho, nta kintu na kimwe gigerwaho rwose. Rero ibyo ngibyo nibyo bituma umuryango w'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda baturutse muri Kongo badahura ngo bashyire hamwe, ariko hari amasiri amwe n'amwe yagiye abigeraho. Ari nayo mpamvu usanga kenshi cyane hari ibibazo bitandukanye abantu bahura nabyo, ugasanga inshuro nyinshi kubikemura bari kwifashisha no gushaka abandi bantu muri Amerika. Kubera iki? Niba hajyaho imbuga nkoranyambaga igihe havutse ikibazo, hakaba hajyaho imbuga nkoranyambaga kugira ngo ibyo bibazo bikemuke, kuki izo mbuga nkoranyambaga cyangwa se kuki abo bakangurambaga batabikoresha kugira ngo abo bantu bajye hamwe, noneho haba ikigega kimwe gishobora gufasha ba bantu, noneho bajya bahura n'ikibazo ntibatungura abantu. Tekereza ko abantu bari hano muri Amerika banteze amatwi, bills ziba ziri ku mubare. Ari nayo mpamvu usanga kenshi cyane umutungo w'urugo ukunda guhura n'ibibazo, ugasanga haje bills utigeze utegura, ugasanga noneho abantu batangiye kwinunga gukora cya gikorwa kibareba, kandi nyamara wagakwiye kuba warabiteguye nk'uko umuntu ategura bire y'inzu. Urakoze cyane kuri icyo kintu. Ndagira ngo duse n'abagitindaho gatoya, kubera ko hari abo turi kukiganiraho ugasanga mu gitondo wisanze ku mbuga 5 z'ubukwe, kandi ubwo bukwe abantu bose muraziranye, buri hamwe hari uri gutange 200, ari gutange 100, ari gutange 300, ari gutange 50 se. Rero ugasanga ntayo mafaranga ntabwo wigeze uteganya muri bill zawe, ntabwo wigeze uteganya yuko ayo mafaranga uzayagira, cyangwa icyo ukumva runaka yavuye mu mwuka, ugasanga hari impfu zitunguranye zikunda kubaho. So icyo gihe nibwira ko umuryango cyangwa community muri rusange ibaye yishyize hamwe nk'abantu bava muri Kongo, bava mu nkambi zitandukanye, yaba mu Buganda, yaba mu Rwanda, yaba muri Kenya, tukishyira hamwe twese, nibwira ko dukoreye hamwe ibyo bintu byava no mu nzira, ku buryo nta muntu wajya avuga atungwa mu gitondo ari kuri nuza ku rubuga ngo asange yisanze ku rundi, usange niba winjiza 2,000 ku kwezi 100 agiye mu ntwererano. Noneho ibyo ngibyo bigatuma community yiyumvana namo. Ndamuha nk'urugero,
nigeze gutaha ubukwe ahantu mpageze numva ngiye ndi kwitambukira ubukwe mba numva kweme ngo ni abanyabyumba gusa nese muri ako gace nta munyakibuye uhari muri ako gace nta muntu waturutse mu Ingarama uhari nta waturutse muri no ahandi naho mpageze rero harago habye abanyakibuye gusa pepe urumva ese ibyo bintu urabona bihatarimo amacakubiri Berke kuri kino kintu ngewe nkibona mubujije nta nubwo ari n'amacakubiri kuko ntacyo byabagezaho ahubwo ni ubujije ibyo ubwabyo nta n'umwe wigeze ahitamo kuza hano nta n'umwe wigeze ahitamo kuzaturana n'undi ahubwo aho abantu bari niho haba ibibazo cyane rwose ariko nanone ni n'amahirwe kuba bahari ntekereza ko twese duhunga nta wigeze ahunga ngo nzajya ku Kibuye cyangwa nzajya Byumba cyangwa nzajya mu Bugande cyangwa nzajya nako mu Nyakivara ujya Nyakivara ngo uzajya cyaka kabiri no biriya harimo ubujiji bw'indengakamere yes ariko nanone hatabayemo abayobozi bari smart ubo bashobora kureberera mu bantu bakabafasha kumvikanisha ubwo bujiji bukavamo niyo mpamvu unasanga kenshi cyane umwe ari hariya undi ari hariya ntihazemo fair play ntihazemo kwiyoroshya ntihazemo guca bugufi kandi noneho wajya no kureba ku Kibuye n'ibyumba hose hari inkambi na Ngarama ubu haje na niya y'Ubutabonga hariya rero iyo witegereje kiriya kintu usibye ubwo bwenge butari strong usanga nk'uwo muntu unabivuga usibye kumusabira mu by'ukuri njyewe ahubwo mba numva ntabwo nakwiye no kuba muri sosiyete nese niziye mbogamizi ubona byibuze mbogamizi nk'eshanu ubona ko umuntu ufite iyo myumvire yo kumva ngo runaka yaturuka ku Kibuye sinzajya mu bukwe bwe cyangwa se sinamufasha ikintu runaka runadere mwita yani ry'abanyabyumba yani ry'abanyengarama yewe n'abandi banyakivara ni abacangware ibyo imbogamizi zirimo muri ngende ndakomeza byita amacakubiri muri uko kwitandukanya ariko no imbogamizi zirimo hariya nuko wa muntu bifite agumya kurwara n'uburwayi kuko buriya burwayi nta n'umuntu ushobora kubumuvura usibye we ku giti cye kumva ko yaje kwa muganga kubera ko twese aho twari turi mu by'ukuri twari tubabaye turiho mu buryo budasanzwe ntekereza ko rero ubwo twageze hano buri wese yaje afite uburwayi mu buryo bumwe cyangwa ubundi rero niyo mpamvu ubu burwayi kugira ngo bukire ni ukuva wenda ku nyuguti ya za ukajya kuyikurikira kuko burya umvuze ngo ni kuri A yaba ari muzima yes ikiganiro de brainstorming muri kumwe na MC Shambo muri gahunda zacu zo kugira ngo turebere hamwe ibibazo urubyiruko muri community zacu z'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda baturuka muri Congo bahura nabyo ndetse muri ibihugu byateye imbere twajemo community yose muri rusange ihagaze ite ngira ngo hari niba ukurikiye ikiganiro ahari hari icyo kiri bukumarire cyangwa se hari aho kiri bukuvana cyakugeza n'ahandi cyane cyane mu byerekeye n'amacakubiri ndetse no kutibonanamo niyo gahunda yacu kugira ngo dukomeze dutezanye imbere nk'umuryango ariko Berthe wenda usibye kubyumva muri iyo njyana nta macakubiri arimo ahubwo ni kwa kundi umuntu ni ignorance mbese ni kwa kundi umuntu yumva ngo ngiye ngo nari ndi ku Kibuye undi ngo yari ari Byumba hariya ngo Munyamasisi Munyamurenge Munyejomba no aho ngaho nahandi ni ikindi kibazo twebwe icyo turiho nk'abantu bageze muri Amerika icyo twebwe ubundi tuba tugendereye ni ukumva uwo ndiwe yes gusa
ntagendeye ngo uyu muntu ari nacyo twebwe ubwacu hano twarenze muri Dallas. Yes. twarakirenze ibyo ubwabyo twebwe igikorwa kigiye gukorwa kigengwa n'itegeko kandi niyo ugiye gukurikirana usanga nta tegeko ririmo rivuga ngo uyu nuwahe uyu nuwahe oya ahubwo n'abantu bari muri Amerika muri subtitle cyangwa se ingingo yibanze muri gahunda yacu n'abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baturutse mu biyaga bigari batuye hehe muri Amerika ntawe duheza rero urumva ko ibyo ngibyo ntabwo twanabiha n'agaciro ari nayo mpamvu umuryango wacu uri very strong urakomeye rwose. Urakoze cyane ngira ngo turazogaruka kuri ICG yego turaza kwigarukaho ariko ndagira ngo utubwire muri makeya uyu munsi nakoresha iterambere ry'urubyiruko katubwire iterambere muri rusange ni iki gituma imbogamizi hatagaragara iterambere mu muryango muri community yacu muri rusange mu myaka 10-20 tumaze ahangaha. Impamvu ntekereza ko uko byagenda kose ntabwo twahita tuvuga ngo nta terambere ryigeze ribaho ahubwo rirahari. Uburyo rihari ni ukungubu utaruzi kwambara inkweto yarabimenye ndavuga hano nyine ni hano muri Amerika ntekereza ko ku rubyiruko mu by'ukuri uramutse ubabonye uburyo bambara wavuga ati rwose it's good bageze ku iterambere. Icyo ni ikibazo kindi turibuze kuvuga wenda umbabarire gatoya aho ngaho we hari ahandi washatse kwibaza ariko ngenda nagira ngo nzane iterambere rigaragara. Mu by'ukuri witegereje nk'urubyiruko n'imyambarire usanga kabisa ipfa ryo kwambara bararirenze ariko nanone wajya kugera ku babyeyi bakuru ugasanga uburwayi bari bafite uyu munsi bwabagizeho ingaruka. Izo rero nizo ngaruka niho noneho ufate nk'umubyeyi utarigeze abona igitenge muri Afurika akaba yarambaraga umwenda umwe cyangwa ibiri ni ikibazo gikomeye cyane kuba yarageze hano akaba afite imyenda nka 40 kandi akaba gikeneye no gufata ideni. Aho ngaho sinzi niba urukundo iki ntabwo ari ikibazo cy'uko akeneye imyenda ahubwo ni ikibazo cy'uburwayi bw'uko atigeze ayibona. hari ahantu nigeze kuba nicaye umuntu avuga ati runaka ati rwose yakwemera akabura nayo kwishyura inzu ariko akaba yambaye igitenge akariba ya keza. Kwambara neza si bibi kandi mu by'ukuri ibitabo byinshi nagiye nsoma ikigaragaza ko umuntu ari smart ni ukwambara cyane rwose ariko nanone hari ukwambara ukarenza ndetse ukaya n'umutungo w'urugo. Ari nayo mpamvu ndi kukubwira nti akenshi cyane ujya gusanga ugasanga umudamu ashobora kumara imyaka 2 ndetse hari n'abibagirwa n'imyenda. Can you imagine? Aha ngaha rero niho haba hari ikibazo gikomeye cyane cyo kuvuga ngo abantu bashobora kuba baragize ihungabana ry'imyambaro. Aha ngaha rero muri iri terambere turi kuvuga cyane cyane nko ku rubyiruko ntabwo bazigera bahura naryo kubera ko bari guhazira ari byo kwambara bikiri vuba. Ariko irira ibyo kwambara rigatuma batuzuza inshingano zabo zo kujya mu ishuri ngo barangize ahubwo bakaricamo kabiri kubera ko babonye abandi bana bari kuri high level kubyerekeranye n'imyambaro akavuga ati no nanjye nta kindi cyansubiza mu ishuri ahubwo nanjye ngomba gushaka inkweto y'amadolari 400 ngashaka ipantaro y'amadolari 300 n'ishati y'amadolari 100 whatever ukunda byifuza. Aha ngaha rero niho hari ahantu azagera kubera ko byose yahagije irari rye
nagira amahirwe yo kubivamo amahoro akazaba atagifite umwanya wo kubitekerezaho cyane. Urakoze. Ariko iterambere muri rusange njyewe kwijanisha nafata narishyira nko kuri 30%. Nahoro nicyo kibazo gihari. Bizagera byibuze kuri 70% rya reka wenda ngira icyo nkubwira gatoya. Iterambere ndi kuvuga uvuzeho gakeya ku rubyiruko cyane cyane. Ariko ndavuga kuri ya miryango dufite za community zishyize hamwe basanga community wenda y'ahantu runaka tuvuga umuryango wawe umuryango ICG ifite konte bashyiraho ibwa musanzu ndetse nta nabuhurira n'amafaranga y'abanyamuryango. Aho ugasanga mu yindi miryango ntabwo tujya tuganira basanga babayabitse mu rugo. Iryo terambere none iki cyake ugasanga wabaza ngo muzayamaze iki ntabwo turakimenya neza cyo muri guteganya atereka da abo ngabo wabagira nama ki niryo terambere nashawira mvuge kutabika wa mutungo w'umuryango mu rugo cyangwa se gushaka kugira intego n'icyo abantu bazagera bari kanze nk'urugero abo Nigeria bafite amasoko abanyethiopia bafite amakampani ya transport arimo za Yeroka gufata imigabane mu bigo runaka byamaze kugera aho bijya ugasanga abantu baricaye umutungo wabo barabarinjiza buri kwezi ariko uwo mutungo nta ntego bawufitiye. Nivyo terambere nashaka kuvuga urabivuga iki ni ikize mbogamizi cyangwa se ni iki ubonamo nicyo wagiraho inama? Icyo nabagiraho inama ahubwo kambabwire ko bafite ikibazo gikomeye cyane. Abo ngabo abantu bafite umutungo wa rubanda bakaba bakiyabika mu nzu mu by'ukuri reka mbabwire ko nta mutekano y'amafaranga afite. Umutungo w'abanyamuryango ayo mafaranga nta mutekano afite wizewe. Ntekereza ko hano hajya habaho ibyerekeranye n'inkongi z'imiriro inzu igashya igakongoka. Ntekereza ko uriya munsi inzu yahiye ari amafaranga nayagahiramo bizaba igihombo ku muryango ndetse kuzongera kubaka bizakugora. Kabiri aya mafaranga nuramuka utekereje kugira ngo uyajyane kuri banki uzabazwa transaction yawe aya mafaranga yinjiye ate. Aho ngaho bizagusaba gushaka umuloya ugufasha kubikora noneho ibyo mwari gukora mudatanze amafaranga muri ya yandi mwabitse muzayakoramo muyatange mwishyura umuloya kandi aba ari menshi. Ibyo ngibyo rero bizaba ari ikibazo gikomeye cyane kumva ibintu mwagakwiye kuba mwarakoze mutarabikoze ahubwo mukabikora mu gihe kidakwiriye. Kandi nanone amafaranga burya ngo nushaka kwangana n'umuntu uzamuha amafaranga. Ushobora guha umuntu amafaranga mu by'ukuri koko akaba ari inyangamugayo ariko ikintu cyerekeranye n'amafaranga nta bunyangamugayo bujya bubamo. Ni ikintu gikwiye kwitonderwa noneho by'umwihariko akaba amafaranga y'abantu barenze umwe babiri batatu. Ariko nanone hano nkaba nshobora kuba wenda nanenga urubyiruko cyangwa se abasore baba bari aho ngaho. Ni iyihe mpamvu badafasha abo bantu niba ari bakuru kuko mu by'ukuri n'ubushobozi bwo kuba babikurikirana rimwe na rimwe aba ari bukeya. Rero aha ngaha kuko ntabwo ari ibintu byoroha Bertin kuko ngira ngo kugira ngo tugere ku gihe cyo gufungura account y'umuryango byadusabye hafi umwaka wose kuko ni ibintu byinshi hazamo za logo hakazamo izina hari n'igihe mutoranya izina mugasanga abandi bararifite bikabasaba kongera kugaruka mugashaka irindi zina. Rero habamo no kwitanga kugira ngo icyo kintu gikorwe. Rero iyo hatabayemo kwitanga
bitewe na za mbogamizi abantu baba bafite zo gucira inshuro imiryango yabo, akenshi cyane nacyo usanga kiba ikibazo, kuko umuntu aravuga ati ntabwo njya muri biriya kuko nta nyungu mbifitemo. Katwe dukorera umuryango abo dufatanyije kuyobora nta gihembo kirimo. Rero benshi cyane bikubiraho bakibagirwa ko hari n'abandi bakwiye gufasha. Urakoze cyane Mr. Kagiraneza, ngira ngo hari abantu bakuri imiryango, ntabwo mvuga umuryango mu rugo iwawe, ahubwo ndavuga imiryango nka community cyangwa se umuryango w'abantu muri rusange batuye muri Siri, abantu mu bitse umutungo w'abanyamuryango mu rugo. Ngira ngo hari mu Kagiraneza arabahituye, ababwiye yuko ari byiza kugira ngo ubashe kuba mwajya muri banke bikiri kare, ufungura account, bifata umwanya muremure. Kagiraneza, twerekeza ku musozo w'iki kiganiro, hari ibibazo biringira ngo tuvugeho, ibibazo bibangamiye community yacu, ibibazo bibangamiye abana, bavuga ngo wibahetse abagisha wo mu mugongo. Dufite ikibazo cy'abantu bakuze bari gutandukana, ndavuga umugore n'umugabo. Abo ngabo ugasanga kandi niba abandi bitwa ngo ejo bazatumwa, umusore amuhaguru avuga ati wa musaza we mfasha dore natwaye umukobwa w'abandi, cyangwa se umperekeze ujye kunsabira kwa runaka. Aho ugasanga afite ikibazo cy'uko nawe ubwe n'urugo rwe rwaramunaniye, yatandukanye n'umugore we. Ikibazo cyo gutandukana mu ngo, yo gutandukana k'umugore n'umugabo, cyane cyane hano urabibona ute? Ni iki kiri kubitera? Ese urubyiruko ntabwo abantu bakuze bari gutanga image mbi ku rubyiruko? Hari impamvu zitandukanye zituma imiryango iri hano muri Amerika isenya. Wenda biraza gufata hari nko muri rusange. Ikintu cya mbere ni ukwikanga imirindi y'ubukire. Ahangaha Bertel kamubwire, uzi kuba warabanye n'umudamu wawe cyangwa n'umugabo wawe murya ubusa mu bukene, mwageraho muri kurya mugatandukana, mutuye mu magiri, abantu mutuye mu nzu y'ibyumba bibiri, nta nubwo binuzuye. Ndatekereza ko ngafata nk'inzu zo mu nkambi, ntekereza ko aho abantu batekaga niho barara, ingana na salo y'umuntu runaka hose shitingi yawe. Hari umwana wavuye i Kigali araza, noneho urabona abantu bagiraga imiryango i Kigali, araza noneho aza gusura nyirakuru. Ageze mu nkambi noneho urabona hari uburyo bubakaga nyine, uburiri bukaba buri hano, igikoni kiri hariya, amasafuriya n'ibiki n'ibiki. Noneho umwana arabwira ati rero tugiye kujya kuryama. Umwana icyo yabasubije, none turarara mu gikoni. Kubera ko ntabwo yari amenyereye ko ashobora kurarana n'amasafuriya. By the way, wowe mubyeyi unkurikiye, nawe mugabo unkurikiye, reka ngusabe ikintu kimwe. Uzajya wibuka uburyo wababaranye n'umudamu wawe. Uzajya wibuka uburyo inzara yabariye wowe n'umudamu wawe. Noneho ubizane ubisanishe n'uburyo uri gufata agacupa igihe uri kurya ukumva ubwonko bugenze neza. Ibyo bye kuguha umwanya wo kumva ko wabaye igitangaza. Ahubwo ibyo ngibyo biguhe kugira ishyaka ryo kuba ahubwo wasigasira umutungo w'urugo rwawe n'umuryango wawe. Ikindi gihari, hari ugukoresha nawe umutungo w'umuryango. Umwe akawugiraho uruhare, undi ntawugireho uruhare. Urabona dufite imiryango muri Afurika, ndetse dufite n'imiryango hano, ayo makwe cyangwa se n'ikibazo cy'impfu ziba zabayeho zitunguranye. Ugasanga umuntu agiye gukoresha amafaranga mu buryo butumvikanyweho. Hariya niho hari ikibazo gikomeye Bertel. Ugasanga umugabo arashaka koherereza umuryango w'iwabo atabwiye umugore, n'umugore nawe agashaka kohereza umuryango w'iwabo atabibwiye umugabo. Hariya iyo bigeze mo hagati
cyagiye cyo kwishyura inzu yo kigeze umwe akabaza undi ati ariko amafaranga ari usanga ariyo ntandaro ikomeye cyane aho buri wese atangira kwibaza hakabamo kutaba inyangamugayo dishonest buri wese nuragashaka ibyamufasha kugira ngo abashe gutsinda icya gatatu abantu benshi batanga ruswa mu bana ukabona ababyeyi bagashaka kwikururiraho abana ku ruhande rumwe cyangwa urundi kugira ngo anytime hazaba hajemo misunderstanding cyangwa se kutumvikana kwa bombi hazagira uruhande ruzaba rufite imbaraga ku buryo umwe azavamo agasohoka ikindi nuko hajya habamo ikintu gikomeye cyane cyerekeranye n'icyabavanye iwabo ndavuga imibereho y'abashakanye hagati y'umugabo n'umugore ugasanga umwe ari kuri telefone undi ari kuri telefone ntibagira n'ikiganiro cyangwa se kudashyira hamwe ugasanga umwe aryamukwe undi aryamukwe separation du corps urumva rero hariya akenshi cyane amaherezo yabo ni ukujya bahora bashihurana noneho umwe agashakisha uburyo yakwiha umutekano kwiha umutekano rero ni ugusohoka kandi burya nta mutekano ushobora kugirira hanze y'urugo rwawe kuko uragenda ukaba inzererezi ukagira stress ndetse na wa wundi usize nawe nta mutekano agira nta n'agaciro ufite muri community mwembi hagati y'uwasigaye imuhira n'uwagiye kuzerera cyangwa se n'uwagiye nta gaciro baba bafite kuko iteka ryose iyo uhuye n'abandi bantu bavuga ati dore kanaka biriya rero ni ikibazo kigenda gihora kikwangiriza waba wicaye hamwe n'abandi bagabo cyangwa se hamwe n'abandi babyeyi ugasanga bari kukuryanira inzara babyeyi ntabwo ibyo bikwiriye bagabo ntabwo ibyo bikwiriye avuga cyane ko cyane nko ku bagabo niho ko baba bakenewe muri rusange bakenewe guserukira abasore bahari guserukira abana bahari kujya kugira inama ingo zigize z'abasore ziri kuryana ariko urabusanga abakuze aribo muri aka kanya aribo bari kugenda bangirika bagatandukana basanga umuntu afite abana b'imyaka 10 na 20 30 aho basanga nibo bari kuryana icyo gihe rero kagereza ndibwira ko ari ni indwara nibwira kuri kuza muri community zacu ndetse muri uyu munsi ntabwo nk'urugero hari ahantu abana bafata ugasanga kuko kutumvikana kw'ababyeyi n'abana bo ubwabo ntabwo bumvikana hagati yabo none ugasanga birirwa baryana none ugasanga rimwe na rimwe bari muri papa niwe ufite amakosa hakazamo ikindi kintu uko babivuze mama niwe ufite amakosa ngira ngo si ikibazo cya communication hagati y'imiryango no ikibazo kiri aho ngaho ku ruhande rw'abagabo ubundi umugabo asetinga cyangwa se ashyiraho amabwiriza n'amategeko agenga urugo ya mategeko ahubwo akayakurikirana areba ko yubahirijwe hano baravuga ngo this is America ngo n'umugabo ngo umugore nawe nubwo ari Amerika reka wenda duse n'ababizana mu by'ukuri ntekereza ko urugo rugizwe n'umugabo n'umugore ahangaha rero mu by'ukuri nubwo ari nacyo kintu nandi kukubwira ngo hari abantu bashobora kwikanga imirindi y'ubukire ndetse bakayikanga bagakanga bwa bukire kandi bwabibura rero akenshi cyane ku ruhande rw'abagabo byanga bikunze inshuro nyinshi abagabo bakunda icyubahiro ariko sometimes hari igihe nawe bagikoresha nabi kubera ko uyu munsi wa none Berthe niba twaravuye muri Afurika ari umugabo wacaga inshuro akazanira umugore akamukubita uko ashaka bitewe n'uko yamuzaniye igitenge bitewe n'uko yamuzaniye anything uyu munsi ntabwo ariko biri uyu munsi ni 50-50
niba ari mirongo, kuko hari n'abagore barusha abagabo babo imishahara. arajya muri kampani agahembwa 18 20 ugahembwa 12. Ubwo rero niba muhuriye mu rugo, umugore unyumva, nawe mugabo unyumva, mwicare hasi muganire uburyo mugomba kuja mu mutungo w'urugo. Ntihazemo kumva ko njyewe nkomeye, ahubwo umwanzuro wose uri ufatwe hagati y'umugabo n'umugore. Ariko hari ikibazo kijya kibaho, abagore bakibaza ngo none se ngo uko hari igihe abagabo batabyumva. Sinzi niba icyo kibazo nawe ujya ucyumva. Oya, ndacyumva cyane. Reka wenda ngire ababyeyi inama. Mu by'ukuri amategeko y'umugabo uzi kandi ukaba uzi ko atajya akubangamira, igihe cyose uzabona yafashe imyanzuro muri kumwe ukabona ntari kuva ku izima, kugira ngo urugo rwanyu rutere imbere uzajya umuharira. Kugira ngo urugo rugire rutere imbere. Ikindi ku bagabo, mu by'ukuri niba hari ibyo uri kubona bitagenda neza mu rugo rwawe, umugabo niwe ufata iya mbere kugira ngo abikemure, kuko niwe wubahiriza. Urabona ibi bihugu ntabwo biyoborwa n'abaperezida, ahubwo biyoborwa n'amategeko yashyizweho. Ahubwo perezida ashyira mu bikorwa y'amategeko agenga iki, kuko wavaho akagenda itegeko rigumaho, ariko itegeko rigira ute rigumaho rikagumya gufasha cya gihugu. Ni nako rero n'abagabo niba bamaze gushyiraho amategeko, y'amategeko ntabwo agenga umugore n'abana, ahubwo agenga urugo rwose. Ahubwo umugabo akareba niba yubahirijwe. Ubwo rero ahangaha bizabafasha kugira ngo urugo rwabo rutere imbere. Ari naho abana bazabona ko ababyeyi babo bashyira mu gaciro, ndetse bakanabahereza n'uburere bwiza. Ikindi Bertin, abagore n'abana beza cyane, kubera ko uriya nta mudamu ujya wifuza gusenya. Ni bake 97% baba bifuza ko ingo zabo zaba ziri perfect, cyangwa zaba ziri. Nagara guca mu ijambo rize kuganira n'umuntu, ndamubwira ni nta mugore wifuza gusenya, ingo nyinshi zisenyuka kubera abagabo. Urakoze. Ntabwo twese tubyumvikanaho ngo nabo si abantu, n'abana b'abandi, ibiki n'ibiki muba mwarahuye mukuze. Ariko igenda shimanira kandi nemeranya nawe ko ingo nyinshi zisenyuka kubera abagabo. Yes, kubera ko impamvu abagabo ntabwo bakunda gusaba imbabazi ku makosa baba bakoze. None se niba ujya gusaba undi mugenzi wawe imbabazi w'umugabo, kuki umugore wawe mubana ukamusaba ukava hatanze nka niba wakoreye umuntu amakosa kandi nguhaye nka rwose n'iki ndetse bakaguca n'amande. Ariko reba gusaba imbabazi umugore wawe witwa ngo ni urugingo rwawe, ndetse akaba nagutegurira ibyo kurya, akagukorera buri kintu cyose, muri kumwe mu nzu, ari we muntu mbese mwishimana. Ntabwo byari bikwiye. Kiri kiza ku bagabo birakora ko rero umugabo uri kunyumva, mu by'ukuri ashaka akanya ko guha urugo rwawe, ujye ugafata muganire. Communication hagati yawe n'umugore, murebe ngo ariko kino cyumweru cyose ibitaragenze neza ni ibi. Noneho n'umugore nawe agukundire mu biganire. Mbese hari aho naba naraguhemukiye, kubera ko kenshi cyane hari igihe umugabo asohoka n'umugore yinjira, ugasanga icyumweru kikirangiye hatarabonetse n'umwe imuhira. Ariko birakwiye ko haboneka umunsi wo kwicarana, ukicarana n'umudamu wawe. Noneho nyuma yo kwicarana n'umudamu wawe ugafata akanya ko kwicarana n'abana bawe. Ukanababwira ati ariko niki wenda naba mbabangamiraho, mukimbwire kugira ngo ngihindure. Bazakubwira izo ntege zose, kuko umwana wawe abakureba, abakwigiraho. Bizafasha umuryango kugendera ku mahame akarishye y'amategeko muba mwarashyizeho. Ndibwira ko ibi bintu ari byiza kubera ko bizanagabanya nato cyangwa se n'umubare wo gutandukana kw'abashakanye, kuko igihe cyose harimo kuganira, harimo gusabana imbabazi, harimo kumvikana,
harimo kwicara mukumvanana niba ko bizagabanya mukumvikana ku mutungo mufite mukumvikana uko muri bufashe runaka ngira ngo hari kangura urugero ngenzi umuntu hagati n'umugore w'imyaka ibaye myinshi ariko buri gihe akenshi iyo hagiye kubaho kujya gufasha umuntu cyangwa se kujya baricara bakajya inama kuri telefone dufashe runaka tubigenze dutya cyangwa se na koreya cyangwa se pitaya tubigenze gutya. Communication hagati y'abashakanye irakenewe, communication hagati y'ababyeyi n'abana irakenewe. Ngurugero abana benshi bari kwangirika ikintu urugero muragiga ko muri interview cyatse ubiganiro tugira n'abana abana benshi bari kwangirika kubera iki nta mwanya bafite wo kuganira n'ababyeyi. Mbese kuri kino kintu cyo kiraremereye buriya abana hari service bari kubura bakajya kwigura handi. Yes buriya yes kandi bakayigura nabi none bayigura nabi. Niba umubyeyi ajya kugaburira umwana w'imyaka 5-6 ntabiha agaciro akamugaburira yirukanka affection y'umubyeyi ntiboneke nyuma y'igihe noneho ukamusigira telefone ngo abari yakina nayo kandi muri telefone mbese umwarimu w'umwana ni television ni iPad ni iPad ni bya mikino games biriya bintu biri addicted cyane ku bana bacu kandi nyuma y'igihe runaka ari cyo cyakintu cy'iterambere ry'urubyiruko mu myaka 10 ushobora kuzasanga abantu barakoreye mu gihombo. Noneho ikindi kintu wenda hagati y'umugabo n'umugore abari bakwiye kuzajya birinda kubwirana amagambo akarishye byajambo ryo kuvuga ngo kandi nzaguta kandi nzashaka undi mugore. Uwo mugore nabavuga ati uzagende ndi muri Amerika ntacyo mbaye. Ndi muri ayo magambo ntabwo akwiye hagati y'abantu bashakanye mwembi umwe yavuye iwabo undi avuye iwabo muza guhurira mu nzu kugira ngo mwubake umuryango umwe. Icyo nkora ngira ikibazo Mr. Kagira neza mukiri muri fiançaye byari sheri shushu ukimurambagiza yari igitondo imbere yawe yari icyuki imbere yawe yari mwiza bwiza budashirira sindi buvuge bya bindi yari icyo tara yari tarakwa tara yari urumuri ruzamurika yarakaraba imbere yawe hanyuma yamara kugera mu rugo akabyara uwa mbere ubwo yasheri yatangiye kuvaho yabyara uwa kabiri ugahita utangira kubona ububi bwe. Ariko ngubwira ngo abagabo benshi kenshi utandukanye se makimbirane mu ngo ngere njya mvuga ni mbishyira ko bagakora umuhari n'umugore wirevolta bwate ariko aho yambangamiriye tunangereka neze gute kamwe ariko nanjye mfite izindi mbaraga. Icyo ngicyo nkaba mvuga nti ni n'uburwayi. Igihe namubonaga yari sheri akiri inkumi ariko atangiye gukura atangiye gusaza afite abana arampekeye atangiye kuba undi yewe nyirakana ibyo ngibyo byo urabitekereza uruvugaho iki kwereki ariko iyo mpinduka mugishakana byari meze neza nyuma y'imyaka mikeya byabaye bibi yabaye nyirakanaka ariko wabaye ute wakimpuwe yemwe turuwi wanyu koko itubundi namushakiye iki kuki ubwo bubi abonye aruko umugore amaze kumara imyaka 3-4-5 mu rugo. Abagabo hari ibintu bakunda ubundi abagabo bakunda icyubahiro abagabo bakunda kubona abagore babo bari smart batambaye inshabari kandi abagabo bakunda kurebuzwa anything bakunda kurebuzwa buri kantu kose. Ibi bintu rero akenshi cyane umukobwa ashobora kuguhisha ingeso ze ari iwabo naho umugabo ntabwo yashinga ingeso ari iwabo ni kumpana rindi kirabuze kubigera. Umuhungu cyangwa umukobwa bagomba guhishana ingeso bakiri iwabo ariko bagera imuhira bagatangira bikazamuka kuko ibyo utaruzi utangiye kubibona birakwiye ko ubyitondera cyane. Burya ni n'ikibazo gikomeye cyane
ntekereza ko abari gusenya muri iki gihe bamaze imyaka 10 kuzamura Berute n'igihombo. Uzi kuba waratangiye umushinga wagera mu myaka 30 ukawusenya. Ni igihombo kitazigera ntanubwo azigera maze asigaye ukadusigara urara hugeze ari nayo mpamvu bamwe bacyura n'abagore badashobotse. Ukajya gucyura urugo rutari urwawe kandi urwawe urusize hehe urusize ku manga. Ari umugani bavuga ngo wirukana uguni gufa ukazana uri birabungushye. Mu by'ukuri rero Berute jewe kuri kino kintu cyerekeranye n'ingo ntabwo ikibazo ari ikindi ahubwo ikibazo ni cyo kudaca bugufi, kutaganira, kudashyira mu gaciro no kubwirana amagambo akakaye. Ibyo nibyo akenshi cyane bituma ingo zisenyuka. Nibyo ngiye. Urakoze cyane ikiganiro The Prince ngira ngo hari buri wese ari kuriramo ibye ariko tubwira cyane abashakanye kugira ngo bakora ibishoboka byose barebere hamwe icyateza imbere umuryango kuruta icyabatandukanya kuko uwibahetse wigisha mu mugongo. Ikindi kandi mwabagabo mwe uhunga umugore cyangwa ubirukana umugore uguni gufa ugasanga cyangwa ukazana uri birabunguri. Reka rero turebere hamwe mu by'ukuri iki kibazo tukirebere hamwe kandi turebe uburyo cyagabanuka. Gushira byo biragoye, gushira byo ni ikindi bindi kubera ko turi abantu. Mureke aho turi hekunuka uruntu mu ngo z'abashakanye. Shambo show.